Sadi. Yes, sir. Come on. Yes, sir. Vites. Nibdi Isa. Nasut. Mizene Isa. Nitkondes. Nitko Vanessa. Ka Vanessa. Yego. Vanessa. Nitkuzina rimwe wo. Nirindiniri. Narindingira. Narindogye. Yego. Nanjye nitwa Pirata. Merci. Tu es? Ntuye muri zino karitsiye za hano ruguru. Yego. Uranze se? Oya ntabwo nkuzi n'ubwa mbere nkubonye. Nibwo ngo amapeti narayaguze? Nibwo ngo amapeti narayaguze? Ntabwo mbiza wayakuye. Ntabwo mbiza nayakuye? Yego. Urashidikanya? Yego. Narayatoraguye? Ntabwo mbiza ahantu wayakuye rwose. Ko nakwishimiye se? Urakoze cyane. Ko wamwunze cyane se hari icyorezo mfite? Ariko kuguhunga ni uburenganzira bwanjye. Ni uburenganzira bwawe. Yego. Kumvugisha ntabwo ari uburenganzira bwawe. Cyane rwose. Yego. Tunagukunda se. Urakoze. Urakoze. Yego. Ubona ari icyo mbaye se? Nanjye ariko ntacyo mbaye. Wowe ni ibisanzwe biragaragara. Nanjye ndabona nsanzwe nkuzi. Unzi hehe? Unzi hehe? Ubona nakwibeshyeho noneho. Ndi kubona wanyibeshyeho cyane rwose. Ni umusazi. Ako kabunda nabonye za mashini gani mbona za AK-47 none ubu siyo ni imbunda komani ubu ngubu ako kabunda niko wanyereka ayiwe Kuwuriye hararuguru niho nakumenye kiri karame shushu mutima karame birashoboka yego uri waranyibagiwe nyine narakwibagiwe wanyibagiwe utari kundi shoka bite nuko nyine narakwibagiwe cyangwa uri waranyibagiwe oya nago nabikora nago nabikora pe nago abikora yego none ko ashidikanya oya mbabarira nuko nago bizongera neza kujya kureme mukunzi wawe oya ngumva meze ni ndukumva meze neza ntabwo ndahinduka oya ntabwo urahinduka ndacyari nka kera yego ndukumva narahozeho oya ndubavuga yego nararemwe kandi nanjye nararemwe oya nararemwe wararemwe nararemwe wararemye ya aho ngaho ni sawa ntabwo bibe mbese ubundi bigiraga ibyo muya mbabagira nta birenze ibyo tuzi sibyo twarwanye nyinshi twafashe henshi we ntabwo wananira turi kumwe yego kandi twamenye kuva kera yego Yesu ni nyibagiwe gute? Oya shide nyine nuko ari ibintu bitoya biba bibaye. Urona niwe. Aho nakumva. Eh. Ngavuga ko nkunda. Ndagukunda shide. Ukabyibagirwa buryo ko doje unyuze. Ndagukunda pe. Kugeza ryari? Ndagukunda pakisirangiye. Pakisirangiye. Eh. Ubwo ngo bizabirangiriye aho. Oya. No kugera no mwijuru. Eh. Cyane ugeze afata abandi. Oya. Eh. Na wundi muntu nzafata. Bizagenda bite nitugera mwijuru. Nzagukunda paka kugeza uzansangayo iyi nzagusangayo bivuze ngo ni njye uzapfa mbere yawe oya ntagaruka nshatse kuvuga nshaka kunyica oya wowe nzagusangayo ibyo birumvikana cyane ugiye uzafata abandi oya nta wundi muntu nzafata nsanga abandi bamanika baragufasha uzagenda bite oya uzayitunga uzabakorera iki uzabarasa nindangiza bakorera iki nshaka kunshwanisha n'imana Oya, ugomba kumenya ibitekerezo bizima, sibyo? Mbabarira. Urabona ko nta mikino irimo. Nuko ni mbabarira. None uzanyibukira kuki? Nzajya nkwibukira ibyiza bye byose. Nyibukira ngo urase mu rutugu nye kugira nzakumenye. Mana uri mwonya mbabarira rwanjye. Hari byinshi bitubwira ko nitugira mu ijuru tuzaba dusa. Ntabwo byizera. Nuko ni mbabarira. Ntabwo byizera.
Ntugira mwisho tuzadusa nzakumenyera kugize ndababara nzakumenyeshwa niki uzamenya n'ukuri uzamenya n'ukuri oya mbabarira mbabarira sure iraryana imbunda bigeze bakurasa oya ariko njye mbona abantu babarasa bakahita bapfa urumva nakwifuriza ikintu kibi oya ndagukunda ngaho reka ngurasa ukaguru ntiwakomeye yewe murumva wanyu mbabarira hari ikibazo oya mbabarira n'ukuri nzongera guhakana ntabwo nzabyongera cyangwa akanimero kawe zana nyiguhereza cyangwa icyo mbona uzakimpamagara oya ntabwo ukimenyere ntabwo nyimenyereye ariko wakitoza ntabwo nabishobora none urukundo ni iki itoza ibyo utamenyereye nzagukunda paka isi irangiye ugomba kunkunda nkuko nkunda imbunda tugiye mu nda y'isi ugomba kurushaho ngomba kurushaho cyane ubwo ari wowe nawe ninde ugomba kunkunda cyane niyo cyane ni njyewe ugomba kuyirusha none mugenzi wawe ntafite imbunda nibanyica bizagenda bite nzagutabara nzakwitangira gute unyitangira kandi ari njye musirikare uzanyitangira nzakwitangira maze mfumbere yawe oya urumva utanyifuriza ibibi oya ni ukuri nawe nzashyiramo nimero zawe uraza kuvugana ibirambuye akira iyi ngiyi shuwa niyo ngiyo pe umwaka ushaka useka neza nk'amashini gane gusetsa ntabwo ubyishimiye ndabyishimiye simusa neza nka gerenade kabisa nzagutembereza muri kaburimbo yego shedi uzanembereza umugize amatsiko yego uzakoreramo iki ntabwo ubizi ntabwo ni nka komvesheni ibisanzwe ni ikintu cyose kikaraga tuzajya tuyiryama umuti yogemo yogemo harimo pisine ukunda pisine yego wakujyana mu nyanja nahita nduhama turuhama yego ntabwo unyizera oya ntushobora kuhapfira oya ntabwo napfa turi kumwe ntabwo wapfa turi kumwe yego shuwa ntabwo ni sawa byaba ari byiza cyane nk'uko ubivuze ubaye unyizera nka kajugujugu ku rugamba ndakwizera pe nzagutabara sibyo yego uzandinda n'amasasu ok nzakomeza turi kumwe urakoze tuzahura njye mpora nkora ariko njye mpora nkora ntabwo ari umwoze gusa bayi sibyiza cyangwa waranyibagiwe oya urakoze sheri urakoze batayo yego urakoze icyuma gisasu urakoze rpg c4 hola nizere ko iyi video yagushimishije kandi ngushimiye kuba uje umwanya wawe ukayireba ikintu cya mbere ugomba kubanza ugakora subscribe hano kuri ya Freemax channel YouTube channel kandi ushaka kureba n'izindi video zacu nyinshi wakanda hano turagushimiye cyane reka twizere ko tuzakomeza kubana